benshi bari gupfa kwambika ibirenge byabo inkweto babonye, gusa bizabagora kugera ku merekezo cyangwa se ku byerekezo byabo by'ubuzima. Benshi bari kunyura mu buribwe budashira kandi bifuza kubusohokamo, gusa nta buryo bafite namba. Njya mbona abantu benshi bafite inkweto nziza urebeye inyuma, ngo ariko baramuka bakuyemo inkweto zabo ukabona zuzuye cyangwa se ibirenge byabo byuzuye ibikomere n'inkovu zitabarika. Ngo burya urugo cyangwa se kubaka urugo ngo bimeze nk'urukweto, urunguru bambara. Umukunzi, ubona umukunzi wishimiye muzima ngo byaba bimeze nk'urukweto. Byaba bishatse kuvuga iki ibi bintu? Hamwe yego, niba ufite umuntu mu buzima ukunda, ndagira wumve ubutumwa, yaba mwene wanyu, yaba umugore wawe cyangwa umukobwa, icara hamwe tujyane. Urakaza neza mu masomo yagufasha mu buzima. Ni agace ka 7 dukoze nyuma yuko twujuje abantu 12,000 yo dukurikirana hano ku rubuga rwacu rwa YouTube. Ngo nugerageza kwambara urukweto rutagukwiriye mu bunini, ngo ni byiza kwitegura ko urwo rukweto ruzasigara rutagikwiye, rukava mu kirenge cyawe mu gihe runaka ukarusiga. Waba wahisemo kwambara utagukwira mu buto, ngo ruzakurya. Ngo ni byiza kwitegura cyane ko ugomba guhura n'uburibwe uzaterwa n'urwo rukweto, uburibwe bw'igihe kirekire. Ngo burya ikintu kimwe mu rukundo cyangwa se urugo, ushaka umugore cyangwa se umugabo, ngo ni ukuntu wibuke urukweto twatangiye tugiranye n'umukunzi. Ndagira ngo tubanze tujyane, ngo ikintu gihari nuko urukweto ngo bidapfa gukunda ko turukuramo mu gihe cyose dushaka, uko rwaba ruri kuturya kose, uburibwe bwose rwaba ruri kudutera urwo rukweto. Niyo mpamvu ngo benshi turangira tunababajwe cyane n'urukundo cyangwa se ngo zasenyutse twari twishoyemo. Bamwe turaniyahura, ibyo murabizi, turiyahura tukiyambura ubuzima. Niyo mpamvu navuze ngo reka nze kubasomera iyi baruwa nandikiwe n'umuntu wise utazwi. Bakundwa mudafite abakunzi, mu gihe mwitegura guhitamo inkweto zanyu cyangwa se abakunzi banyu, nimwandike ibi bintu ahantu bizabafasha. Namwe mwamaze guhitamo ibi bintu birabareba, byabafasha guhindura ubuzima bwanyu mugasohoka mu mwijima. Ubwiza bw'inyuma, ngo nimukirukire ubwiza bw'inkweto kuko zitagize icyo zitwaye cyangwa se kuba zihendutse. Muzashaka za nkweto ahubwo zibabereye, zibakwiriye. Ibi ntabwo ari ibyerekeye inkweto turi kuvuga. Ngo burya ntabwo buri mugabo mwiza ukize cyangwa se w'umuhanga ngo arakubereye. Ntabwo bivuze ko akubereye. Nta nubwo ari buri mugore wese mwiza ngo niko akubereye. Ngo ikintu tuba dufite kwitaho ubundi ngo ni wa wundi ujyanirana n'indangagaciro zawe cyangwa se zacu, ibyo twemera. Wa wundi muzahurira mu rugendo rw'ubuzima. Ibi byumvikanisha impamvu ari ingenzi cyane kubanza ukamenya iyo ushaka kugana kugera mu buzima mbere yuko unatekereza umugore cyangwa se umugabo muri ubu buzima. Nta kintu ntazababwira. Ni kuri TÉLÉ MONTAGNE RWANDA. Inkweto zose ngo burya uzareba nureba uzasanga zitaba ahantu hamwe. Ngo hari aho tujya kugurira za nkweto zifunze hose, izifite amarase, iyi mishumi yo gufunga inkweto, iza siporo, yewe n'izigezweho nka Jordan, sneakers n'izindi. Mu busanzwe mu nkweto tugira izigenewe abana, izigenewe abakuru, ibintu nk'ibyo. Bivuze iki rero? Ngumenya ngo mbese uzajya gushakira urukweto rwawe hehe? Turakomeza. Inkweto igukwiriye ntushobora kuyibona buri hamwe, muvandimwe wanjye kandi nkunda cyane. Ubwoko bw'inkweto bgukwiriye ntabwo bibaho ko wabusanga buri hamwe. Mushiki wanjye nkunda cyane udukurikira hano kuri TÉLÉ MONTAGNE RWANDA, mwabakobwa mwe, mwabagore mwe, ngo byaba ari ubusazi ubaye uri umukristo, umuyisilamu cyangwa se urundi muntu wubaha Imana, ngo maze warangiza ukajya gushakira umugore w'umutima mu kabari, umugabo w'umutima mu kabari. Umugore cyangwa se umugabo wawe ngo ntabwo bibaho ko wamubona buri hamwe. Urumva neza? Ngo bisaba ngo ugume ku ndangagaciro zawe. Aho ngaho ndahamya neza ko uzabona wa muntu uteye neza kandi ukunda nk'ibyo ukunda. Ngo burya iyi ndangagaciro zawe zitagaragara, buri muntu wese wisanga kubereye. Ese muba hehe? Mwabaga hehe? Muba hehe? Ni ikibazo. Ibi bintu byerekeye inkweto turimo turavuga ngo ntabwo byemewe cyane, birabujwe cyane kugerageza kwambara inkweto mu gihe utari bugure. Mujye mugendera kuri iryo tegeko. Ngo niyo mpamvu ari ingenzi cyane gushaka abajyanama, ubujyanama tuvana ku bantu baguze inkweto imbere yacu, cyangwa se babandi bayobora abandi, cyangwa se banafite ubushobozi bwo kuyobora abandi bifuza kugura inkweto runaka. Abo ni bandi? Ngo n'ababyeyi bawe, abazi neza uwo muntu uteganya kugira uw'ingenzi kuri wowe, cyangwa se abayobozi b'idini usengamo. Hano niko bavuga. Uretse ko ngewe nemera ko rimwe na rimwe hari n'ubwo abayobozi b'idini batuyobya. By'umwihariko hano ngo uzabaze uwaremye iyo nkweto. Kugerekeye abakunzi nabo tuzabaza cyangwa se tuzabana nabe mu buzima.
uzabaze cyangwa se uzabanza ubaze Imana cyangwa se usuzume nyina cyangwa se iwabo mu miryango ngo bimeze bite, ngo ntimugategure ubukwe ahubwo mujye mutegura ubuzima bwa nyuma y'ubukwe. Ngo dufite ikibazo cyane cy'abakobwa bajya mu bukwe bw'abandi, babona ari byiza bakumva bapfa guhita bashaka abagabo nabo, nyamara buhubutsi buhumyi, nyamara ngo ibi ni ibintu bitari byo mu by'ukuri, ibi bintu si byo. Muba hehe ushaka ibintu byiza mu buzima, bizagusaba gutegereza, bizagusaba gutekereza ngo mbese nyuma y'ubukwe bizagenda gute, bizagendekera gute. Icyo twagahaye agaciro. Ntukirukire ku isoko mupfe kugura ibikweto byose ubonye kuko wazikunze cyangwa se wabasha kuzigura. Ndagira ngo mujye mwibaza ibibazo bizabayobore. Urwo rukweto rwakorewe he? Aho ngaho tureba amateka y'uwo mukunzi wawe, ingano yarwo y'urwo rukweto ni iyihe? Aho ngaho tureba imico n'imyitwarire yiwe, inkweto iri kugura ngahe? Tureba icyo agamije kuri twebwe, izamarana natwe igihe kingana iki? Iki gihe tureba imico imuranga kamere, ninde wayiremye iyo nkweto? Ese twizera kimwe ibintu cyangwa se ibintu nubaha nibyo we yubaha? Nibyo tureba ahangaha. Bwa nyuma na nyuma uzibaze uti ese iyi nkweto irankwiye? Uzibaze niba azagukunda ukuri kandi nta mananiza n'amasomo. Hano ni kuri TÉLÉ MONTAGNE RWANDA tugeza ibiganiro, inkuru zigezweho kandi n'amasomo y'ubuzima, kuko twizera ko biri mu bintu dukenera buri munsi kugira ngo tubeho tubayeho neza kandi tujyana n'ibihe. Ni byinshi kubibera mu isi kurya TÉLÉ MONTAGNE RWANDA. Iyo umanutse munsi y'ivideo ukareba ahantu handitse ijambo subscribe, ni buto riri ahagana iburyo, aho ngaho ukahakanda utangira kujya ubona ibiganiro byacu byose mu buryo bukoreye mu gihe kizaza. Nahagana iburyo ni muhakande mwebwe mwicecekere. Ntabwo bigombera ubwiza, si bigombera ingano, ntabwo wamenya inkweto gukwiriye utitegereje neza. Nimwubake imibanire mizima mbere na mbere, gusa ku itegeko rimwe, nta kugerageza urukweto, nta kugerageza inkweto mbere y'uko uzi neza ko urayigura. Babandi baguze nabi ngo namwe mwakongera kubona izibakwiriye nimwicara hamwe, aho kugira ngo muzabe mu mwijima ubuzima bwanyu bwose. Imana ibaho umugisha. Hari igitekerezo, inyunganizi kuri ibi biganiro dukora, tugire muri komente wikomereze. Iki kiganiro biragifasha no kugera ku bantu benshi. Sangiza iyi video inshuti zawe kugira ngo dufashanye muri ubu buzima. Reka tujye dufashanye mu buzima mw'abantu mwe. Isangiza abandi, wenda harabo yagirira umumaro, harabo yagira umumaro. Nuko dusoje episode ya 7 mu masomo yagufasha mu buzima. Ihurire mu 8. Ntibagirwe kureba munsi iyi video nabibabwiye, ureba ahantu handitse ijambo subscribe hakande, kuko bigufasha kujya ubona ibiganiro byacu byose mu buryo bukoroheye cyane mu gihe kizaza. Kanda like ndetse utere na comment kugira iyi video ibashe kugera ku bantu benshi. Ismael Mugisha niwe mwumvaga, niwe mwari kumwe kuri micro. Imana ibafashe muri ubu buzima. Reka dusubire mu bindi biganiro.